Naramukira ku kiziriko nk'itungo wanjye ushyushye nyishe. Mutima numva kuyakuramukije, wumvaga igitandamutse kuko gasanga gakondo. Mbere yuko uraba bifite, wabanza ugakora subscribe rwose niba utarayikora, ndetse ukanasharinga na comment kutubwira uko bimeze. Alright. Waramutse. Naramukira ku kiziriko nk'itungo wanjye ushyushye nyishe. Mutima numva kuyakuramukije, wumvaga igitandamutse kuko gasanga gakondo. Ko numva ubyukanye umushango w'indaya? Karaye narosoke gusoka mu nda wanjye, ubundi wambwiye iki cyacu ubundi nkigende. Ariko koko ukuri kuraryana. Uruvuze aho ngaho ni ukuhe? Tuza nkubwira icyo nagushakiraga. Kari kose si buyo ndi wambwiye ibyo ngibyo. Wa mukobwa wari hirya ariyo. Wanjye ubucengetse nyishe ntabwo se watenyoka iyo amenya kuzimena mu mbabura. Ubu urarebye njye umbonamo komisiyoneri w'abakobwa. Bitewe n'ukuntu ugenda uzunguza iyo nungu yawe, ukuntu waba utazi ahantu hari abakobwa. Umva, ibyo ni isesereza, kandi niwongera kudusereza leta nkukubita igume muri ubwo bushiko wagira ngo bataramuvuga. Si wambwiye wa mukobwa nimba ariyo bikarangira? Ese uwo mukobwa uramuzi? Ndamuzi ariko sinzi iwabo. Uwo rero ni mushiki wanjye. Wowe se abuterata ni abasaza babo bagira. Banabacira urwaho, nawe nuca urwaho uzamurase, ariko uyu munsi ntabonetse.